ikibuye kingana n'urusisiro cyahanutse mu isanzure cyashwanyukiye mu muhora wa Yucatan. Iturika ryari rifite miliyoni 100 za megaton. Mu kwisekura ku butaka cyazamuye amamiliyari y'ibice by'amabuye mu kirere bipfukura urumuri rw'izuba. Bivugwa ko iriturika ryaje no kwangiza imera byinshi cyane byaba aribyo byateje izimira ry'inyamaswa za dinosaure. Isi irakomeza guhinduka uko bwije nuko bukeye. Igipimo cy'ubushyuhe kirakomeza kuzamuka. Haravuka indwara z'ibyorezo zitahoze ku isi, byose bikiyongera ku mpuha z'intambara, kurangira ku isi no kugwirwa n'ibiturutse mu isanzure ejo cyangwa ejo bundi. Inkomoko y'ibi byose irakomeza guteza urujijo, kimwe no kutavugwaho rumwe kw'inkomoko y'ubuzima dufite. Hari byinshi bikunyura mu matwi ndetse bikakuza mu bitekerezo kuko bisa n'amayobera cyangwa se bitavugwaho rumwe. Kurikira ikiganiro Sobanukirwa kuri Radio Isango Star 91.5 no kuri wa@isangostar.rwa. Airtel, kuko u Rwanda rukwiye ibyiza. Mbashimiye ko buri gihe mukurikira iki kiganiro. Raporo y'ikigo cy'umuryango w'abibumbye gishinzwe kurwanya ibyaha n'ibiyobyabwenge yo mu 2016 ivuga ko muri uwo mwaka mu isi abantu miliyoni 247 banyoye ku biyobyabwenge. Mu 2014 ho nibura umuntu umwe mu bantu 20 mu isi yanyoye ku biyobyabwenge. Aba ni abantu miliyoni 250 bari hagati y'imyaka 15 na 64 y'amavuko. Ibi ntabwo bidutangaza cyane kuko buri muco w'abantu bari muri iyi si ugira amahame n'imirongo ngenderwaho igena ibyemewe n'ibitemewe. Ibi ni byiza mu bahuriye kuri uwo muco. Ibi bivuze ko twebwe ibyo abantu banywa cyangwa se bakarya bikabahindura imitekerereze n'imikorere y'umubiri wabo. Ibyo twe twita ibiyobyabwenge hari ibyo tutemera mu muryango wacu, ariko ahandi bakabyemera ndetse bakanavuga ko bibafitiye umumaro. Benshi banywa ibiyobyabwenge cyangwa se ibiyayuramutwe cyangwa se ibiduhindura imitekerereze kuva kera cyane. Hari abakurambere bacu babyifashishaga mu buvuzi, ariko nanone bakabikoresha bashaka guhindura imiterere n'imibereho y'umutima nama wabo ku mpamvu ahanini zishingiye ku myemerere. Uyu munsi byinshi mu biyobyabwenge banywa bibujijwe n'amategeko y'ibihugu byinshi mu isi. Kubifatanwa bikugeza muri gereza, nubwo muri bimwe mu bice by'isi hari ababifata nk'ibyemewe ndetse ko bifite umumaro. Ingingo nanone itawuza kubifata wese akubwira ibyiza byabyo, ariko ku rundi ruhande ntihabura hakubwira ko ingaruka zabyo atari nke. Muri Nepal abatagatifu mu kwemera gakondo kwabo baba bagomba kunywa urumogi rwinshi nk'ikimenyetso cyo kubaha imana zabo. Muri Venezuela ho hari ubwoko bw'abantu aho umusore ushaka kuzaba shaman cyangwa se umuhanuzi mu myemerere yabo aba agomba kunywa ibyitwa yopo. Yopo ni hallucinogene cyangwa se ikiyobyabwenge umuntu anywa ubwonko bwe bugahindura uburyo nyirabwo yabonaga ibintu runaka. Mu Buholandi abantu bakunda kandi bamenyereye inzu z'urubyiniro barimo benshi banywa ecstasy. Izina ryahawe ibiyobyabwenge bigira umuntu imbata yabyo kandi bigahindura imikorere y'ubwonko bwe. Ababo mu Buholandi ecstasy ituma bumva bamerewe neza kandi bakabona isari nziza. Ku bantu bose bari hanze yaba tumaze kuvuga natwe turimo, kunywa cyangwa se kurya ibintu runaka ugamije guhindura imikorere y'ubwonko bwawe ngo ubone cyangwa se wumve ibintu uko ubishaka ntabwo ari ikintu cyiza na gato, ndetse bigira ingaruka zikomeye ku buzima. Biteye ubwoba ndetse n'ikizira kuri bamwe. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Niba warigeze gusindaho ubwo wigeze kunywa ibiyobyabwenge, kuko ikiyobyabwenge cyangwa se drogue ni ikintu cyose ushobora kwinjiza mu mubiri wawe kigahindura uburyo wabonaga ibintu, uburyo wumvaga ibintu, uburyo watekerezaga cyangwa se uburyo wumvaga amarangamutima. Gusa ibiyobyabwenge biratandukanye kuko hari ibyemewe n'amategeko n'umubare munini w'abantu kenshi tutanakunda kwemera ko ari ibiyobyabwenge, hakaba n'ibitemewe. Muri iki kiganiro turifashisha raporo y'urwego rwa ONU rushinzwe kurwanya ibyaha n'ibiyobyabwenge ONUDC y'umwaka wa 2016, rapport mondial sur les drogues. Gusa inkuru z'abantu zimwe ziri muri iki kiganiro ni za National Geographic Channel. Aba bakoze film documentaire bise L'homme et la drogue tabou. Muri iki kiganiro turi kumwe na Airtel. Airtel, kuko u Rwanda rukwiye ibyiza. Ntabwo byoroshye cyane kuvuga impamvu abantu binjiza mu mubiri wabo ibintu runaka bazi neza ko biza gutuma bazungera
ndetse ntibagire ubushobozi bwo gutekereza no gufata ibyemezo nk'uko bisanzwe. Ntabwo abantu bose banywa inzoga cyangwa se ngo banywe urumogi ku mpamvu zimwe, gusa nuramuka usuye imbuga za internet nk'urwitwa drugfreeworld.org cyangwa se urwitwa drogueinfoservice.fr, uraza kubona hari impuguke zivuga ko impamvu nyamukuru ituma abantu bafata ibintu bituma basinda ari uguhindura imitekerereze n'uburyo babona ibintu, guhindura uburyo bwo kwiyumva. Ntabwo bivugwa cyane, ariko abantu bose banywa inzoga baba bashaka gusinda. Ibi binyobwa cyangwa se ibiribwa cyangwa se ibyinjizwa mu mubiri byose bigira impinduka bikora ku mikorere y'ubwonko byitwa des psychotropes. Inzoga zirimo ndetse n'imiti abantu bafata mu gihe bafite ibibazo byo kunanirwa mu mutwe, imiti izwi nka antidepresseur. Iyi miti ndetse n'inzoga kubinywa biremewe, ariko bigashyirwaho imirongo ngenderwaho nk'uko tubizi, ndetse ubucuruzi bwabyo bwinjiza amamiliyari y'amadolari. Gusa hari ibihugu bimwe ibi kimwe n'ibindi binyobwa n'ibiribwa bigira icyo bihindura ku bwonko bw'ababinyoye bitemewe. Ibi byose bishobora kugira ingaruka ku buzima, by'umwihariko ku mitekerereze n'imikorere y'ubwonko bw'uwabifashe. Guhinduka kw'imitekerereze n'uburyo bwo kubona ibintu niyo mpamvu byinshi mu byitwa ibiyobyabwenge ari ikizira kuri benshi. Gusa muri bimwe mu bihugu uku guhinduka k'uburyo umuntu yabonaga cyangwa se yatekerezaga ibintu runaka ntabwo ari ikibazo, ahubwo bakubwira ko babikeneye. Hari abantu bafite imyemerere n'imyizerere isaba ko bagira indi mitekerereze, bagasa n'abagiye mu yindi si kugira ngo bashobore gutumanaho n'Imana zabo. Ahitwa Kathmandu muri Nepal hahora abantu bari mu birori by'imwe mu minsi mikuru ishingiye ku myemerere. Bahora mu bikorwa byo gusingiza Imana y'aba-Hindu yitwa Shiva. Guha icyubahiro Shiva ni ugusenga, kumara umwanya utavuga ahubwo utekereza byimbitse, ibizwi nka meditation, ndetse no kunywa urumogi. Umutagatifu mu basenga Shiva anywa urumogi rwinshi cyane kurusha abandi, nyamara mu miryango myinshi mu isi marijuana cyangwa se urumogi ntabwo rwemewe. Muri Kathmandu mu birori byiswe Shivaratri, urumogi ruba ari ikintu gitagatifu, barufata nk'impano y'Imana. Urusengero rw'ahitwa Pashupatinath nirwo rusengero basengeramo Shiva. Rumaze imyaka 1500 kandi nirwo rusengero rutagatifu kurusha izindi zose mu murwa mukuru Kathmandu. Shiva ni imwe mu mana eshatu nkuru z'aba-Hindu. Bavuga ko Shiva yishaga i Pashupatinath iyo yabaga yagiranye amakimbirane n'izindi mana, ari nayo mpamvu ari ahantu hatagatifu kuko hari ubwihisho bwa Shiva. Uyu munsi aha niho habera ibirori bya gitagatifu byose bigamije gusenga Shiva, babyita Shivaratri, nari maze kubivuga. Buri mwaka aba-Hindu barenga 100,000 bambuka Ubuhinde na Nepal bagiye muri ibi birori i Pashupatinath, baba baririmba indirimbo z'ibisingizo. Izi baziririmba ari nako banywa urumogi. Tunywa urumogi mu buryo buhoraho. Iki kimera ni Shiva kiduhaye. Aho twaba turi hose tuba dushobora kuruhabona. Abantu bakeneye ibyo kurya kugira ngo babeho, naho twe dukeneye urumogi kugira ngo dushyire ibitekerezo byacu byose kuri Shiva. Mu madini menshi byaba ari ikizira kugira aho uhuriza Imana n'ikiyobyabwenge, ariko Shiva yo bayise le Seigneur du Bang. Bang ni irindi zina baha urumogi. Nuza gushakisha muri Google ishusho ya Shiva uraza kubona ari ikigirwamana bashushanya bakagiha amaso asa n'afunguye igice cyangwa se asa n'arerembura nk'umuntu wasinze. Benshi bavuga ko ari ikimenyetso cyo gutekereza cyane, meditation, ariko hari abandi benshi bavuga ko ari ukubera urumogi. Hari inyandiko ntagatifu z'aba-Hindu zivuga ko Shiva yari ifite umuco wo guhekenya ibibabi by'urumogi, maze uyu munsi abasenga Shiva bo bakabikora batumagura ibyo bibabi by'urumogi. Uyu numwe muri aba bahanuzi ba Shiva. D'après la mythologie hindoue, amwe mu mateka y'aba-Hindu avuga ko kuri Shiva kunywa urumogi ari umugisha. Umuntu wizera Shiva rero nawe aba agomba kurunywa. Muri Nepal kunywa urumogi ni icyaha gihanwa n'amategeko, ndetse kuri gufatana bagufunga ukwezi kose. Ariko buri mwaka iyo habaye ibirori bya Shivaratri byo kuramya no gusingiza Shiva, iki gihano kivaho mu munsi umwe, ku buryo kuri uwo munsi ubishatse anywa urumogi kubera impamvu z'imyemerere.
mu Buhinde no muri Nepal ikoreshwa ry'urumogi mu myemerere ni isoko y'ingufu zifasha abantu kubona ibyo abandi batarimo kubona, ubwo bakavuga ko barimo kuvugana n'Imana zabo. Ibi byanditswe bwa mbere mu nyandiko yiswe Atharva Veda. Iyi ni nka Bibiliya y'Abahindu. Bivugwa ko yanditswe hagati y'umwaka wa 2000 n'igihumbi 400 mbere ya Yezu Kristo. Iyi nyandiko igaragaza urumogi nka kimwe mu bimera bitanu bitagatifu. Hari inyandiko zivuga ko abasenga Shiva iyo banyoye urumogi bishyize mu mutwe ko barimo gushaka inzira ituma bavugana na Shiva. Igihe urwo rumogi rutangiye kubahindura ibitekerezo, bahita batangira kubona Shiva, bakumva ko bari kumwe n'iyo Mana koko. Muri Nepal mu birori bya Shivaratri, abaturage b'Abahindu basenga Shiva bazanira urumogi rwinshi nk'amaturo abahanuzi babo bitwa sadhu. Aba ni abatagatifu muri iyi myizerere. Abasadu ni abantu batagira ikindi kintu bakora mu buzima, baba baritandukanije n'ibindi bintu byose bibaho, bakiyegurira Imana, batungwa n'amaturo bazanirwa n'abayoboke. Mu birori bya Shivaratri, abayoboke babazanira ibyo kurya n'ibyo kunywa byinshi n'urumogi rwinshi cyane. Ni abasaza bakenyeye utuntu tumeze nk'impu, batajya bogosha umusatsi n'ubwanwa, kandi bagahora basa nabi kuko bahora bisiga ibyitwa panye, ivu ritagatifu. Mu gihe cya Shivaratri batuzanira ibintu buri kanya, ntibajya barekeraho. Batuzanira umuceri, icyayi, kandi mu ngano nini cyane. Banatuzanira inkono z'itabi zuzuye urumogi rwinshi. On en reçoit des quantités incroyables. On nous apporte aussi des pipes. Abahindu batekereza ko iyo bazaniye amaturo abasadu cyangwa se abatagatifu bahita batesha agaciro ibyaha byabo. Bemera ko abasadu bafite ubushobozi bwo gutesha ibyaha agaciro kuko baba baratandukanye n'indi mibereho yose, ahubwo bakaberaho Imana Shiva. Umusadu areka byose ashaka kugera ku cyo bise moksha. Moksha ni ukubohorwa, liberation. Bakora ibyitwa yoga cyangwa se bakamara igihe kirekire bikorera ibikorwa byo kwibabaza, nko kumara amasaha menshi washinze amaboko, amaguru ari mu kirere, cyangwa se umunsi wose ukawumara ukuruza inda. Ibi bikorwa mbabaza mubiri bikorera bibafasha guhanagurwaho ibyaha byaba ibyabo cyangwa se ibyabo bayobora mu kwemera. Ntabwo bitandukanye cyane n'ibyo kwiyicisha inzara no kwigomwa kubw'amasengesho ku bafite ukundi kwemera mu muryango wacu. Hanyuma bashaka kwegerana n'Imana yabo Shiva, bakanywa urumogi. Uyu yitwa Radi Baba, ni umusadu, umuhanuzi mu Bahindu. Fumer permet de faire disparaître des kunywa urumogi bikuraho ibyumvira abantu baba bafite nk'ibyifuzo, ubusambo cyangwa se umujinya. Urumogi rukuraho ibibi byose, hanyuma Imana ikaza ikaganza mu bitekerezo byawe byose. Kuri Radi Baba, kunywa urumogi ni itegeko muri iri dini ryabo. Ni gute bumva ko ingaruka z'ikiyobyabwenge zibegereza Imana yabo? Igisubizo gishobora kuba giherereye mu bintu 60 bigira ingaruka ku bwonko biba mu rumogi, byihuriza hamwe iyo umuntu arunyoye maze bikamuhindura imitekerereze n'uburyo bwo kubona ibimukikije. Uyitwa Dr. Anna Wardstein, ni impuguke mu bumenyi gakondo ndetse n'imikoreshereze y'ibimera mu mpamvu zitandukanye. Bimwe mu bigize urumogi bihindura uburyo bw'uwarunyoye bwo gufata ibyemezo. Rutuma ufata ibyemezo cyangwa ukabona ibintu mu buryo butandukanye n'uko usanzwe ubibona. Ni ukuvuga ko rwatuma ubona ibintu ukanafata ibyemezo uko udasanzwe ubikora. Umuntu umaze kunywa cannabis cyangwa se urumogi, ubwonko bwe buhita bwinjira mu cyiswe conscience modifiée, imikorere y'ubwonko ihinduye. Ubusanzwe ubwonko bwacu bufite igice kibika amakuru aricyo cyitwa mémoire, bukagira n'igice gishinzwe ubumenyi connaissance. Birumvikana ibi ni ibice bikorana cyane kuko kugira ubumenyi bisaba kubuvoma mu bubiko bw'amakuru. Urumogi rero iyo umuntu abinyoye rushwanyaguza icyitwa mémoire immédiate cyangwa se ububiko bw'amakuru y'ibintu wari uzi mu gihe cyashize, kandi rugakuraho imikoranire y'igice cy'ubumenyi n'igice cy'ububiko bw'amakuru ku buryo umuntu atakaza uruhererekane rw'amakuru yari afite mu mutwe, maze bigatuma nko mu gihe abonye inka wahita yibonamo intare, kuko amaso ye abona inka, ariko kuko ububiko bw'amakuru ye butagikora neza, amaso ntabashe kubika inka mu bwonko ahubwo akabika intare. Byose biterwa n'uko urumogi ruba rwashwanyaguje imikorere isa n'amashanyarazi y'icyitwa hippocampe. Hippocampe ni igena imikorere yo guhererekanya amakuru hagati y'utunyangingo tw'ubwonko twitwa neurone, imikorere izwi nka influx nerveux. Hippocampe ni inkingi ya mwamba mu kubika no gukora amakuru mu bwonko.
abantu nk'aba b'abasadu rero batekereza ko kuba urumogi rutuma uburyo bwo kubona ibintu buhinduka, ubwo ngo baba bari mu nzira nziza yo kuvugana n'Imana yabo. Uko ni ukwerekwa gutagatifu kuri bo. Iyo barimo gusenga Shiva banywa urumogi ngo bashaka kugira imitekerereze yisumbuye kuyo basanganywe. Niba kuri bamwe kunywa urumogi ari icyaha, Hadi Baba wavuga ko rumufasha gukurikiza neza inzira igororotse y'ukwemera. En fumant, vous prenez conscience. Iyo unywa urumogi umenya ko isi yose yiruka inyuma y'ibyifuzo, umujinya, ubusambo n'urukundo. Urumogi rwo rugufasha kwiyamura ibyo byose, rukurinda ikinyoma, rutuma uvugisha ukuri. Du mensonge. Il vous fait dire la vérité. Kubera ko mwe iyo muri bazima mukora ibyo mushoboye, mu gihe bo iyo banyoye urumogi bakora ibyo bashaka. Ntabwo byakwitwa kuvugisha ukuri nk'uko Hadi Baba yabivugaga, kuko ibyo umuntu akora byose yarunyoye biba bitandukanye n'ibyo yagakoze ubwe nk'umuntu w'umwimerere. Kimwe mu by'ingenzi mu bintu bigize urumogi ni ikinyabutabire cyitwa THC, tetrahydrocannabinol. THC ni uburinzi bw'iki kimera bugifasha kurwanya imirasire y'izuba ishobora kwangiza ikimera, UV. THC ifite ibyitwa UVB 315 nibyo bikora aka kazi. Tetrahydrocannabinol ni igira uruhare mu kuyobya ubwenge bw'uwanyoye urumogi, kuko mu mubiri wacu harimo utunyangingo tuyifasha guhindura imikorere y'ubwonko. Utwo tunyangingo twitwa recepteur cannabinoide. Ingano nini y'iyi THC mu rumogi ni ituma no kunywa ruke bigira ingaruka z'ako kanya ku mikorere y'ubwonko bwa nyirukurunywa. Hari abashakashatsi b'Abasuwisi baheruka kuvuga ko agatekero k'urumogi kamwe kaba karimo nibura miligarama 10 za tetrahydrocannabinol, THC. Ingaruka nyinshi tubona ku rumogi ni iz'ako kanya, ariko iz'igihe kirekire zo ni izirebana no kwibagirwa ndetse no kudashobora kwiga, atari ibyo mu ishuri, ahubwo ubushobozi bwo kunguka ubumenyi bushya mu buzima busanzwe. Uwanyoye urumogi rwinshi arabutakaza. Hari abaganga bo muri Nepal bakoze ubushakashatsi ku basadu, basanga benshi muri bo barwaye indwara z'ubuhumekero. Indi ngaruka y'urumogi: mu bihugu byinshi by'isi urumogi ntabwo rwemewe kubera ingaruka zarwo ku buzima bw'abarunywa, ingaruka zo ku mubiri inyuma ndetse n'izo mu mutwe. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bahinduye icyaha inyobwa ry'urumogi mu 1937. Gusa uyu munsi nicyo kiyobyabwenge kitemewe kinyobwa cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuva mu 1970 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hamaze gufungwa abarenga miliyoni 15 bose bashinjwa ibyaha bifitanye isano no kunywa urumogi. Mu 2006 honyine abantu 800 bafungiwe iki cyaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ahitwa Orinoco muri leta ya Venezuela yitwa Amazonas hafi na Puerto Ayacucho hari ubwoko bw'abaturage bitwa Piaroa. Nubwo turi mu mwaka wa 2017 ariko aba Piaroa baracyagendera cyane ku migenzo y'abakurambere babo. Bagira abayobozi gakondo bita shamane. Shamane aba ari umuyobozi gakondo wubashywe, akaba n'umuvuzi w'indwara zose zibaho. Imitavuza iba yiganjemo ibiyobyabwenge birusha urumogi gukara. Ikizwi cyane banywa nk'umuti ariko kikanaba ikiyobyabwenge gishingiye ku myemerere cyitwa yopo. Kimwe mu bintu bikorwamo yopo ni icyitwa dimethyltryptamine, izwi nanone nka DMT, dimethyltryptamine. DMT iri mu biyobyabwenge bikomeye muri iyi si. Ni n'umusemburo ukorwa n'ubwonko bwacu. Ubwonko bwacu busanzwe ubwabwo bukora ikimeze nk'ikiyobyabwenge. DMT ikorwa n'ubwonko igira uruhare rukomeye mu gukora inzozi. Niba DMT ikorwa n'ubwonko ari ituma umuntu arota, nawe urabyumva iyo ufashe DMT nk'ikiyobyabwenge urota uhagaze ukanuye. Bolivar afite imyaka 80, n'uwo muri Venezuela. Ubuzima bwe bwose yabaye Puerto Ayacucho. Ni umushamane, arubashywe hano kandi avura indwara zose akoresheje yopo, ikiyobyabwenge abantu binjiza mu mubiri banyujije mu mazuru kuko ari ifu. Lorsque je prends du yopo, iyo nyoye yopo mpita mbona Imana, maze zikambwira ubwoko bw'umuti ngomba guha umurwayi, maze nanjye nk'umushamani nkahita nkoresha ubwo bubasha bw'Imana nkabugeza ku murwayi.
mu myemerere y'abapiyaroa yopo iyo umushamani ayinyoye maze bakamuzanira umurwayi biba bihagije ko amwinukiriza umubiri wose agahita amenya aho uburwayi buri, amenya hagiye hajombye amahwa y'imyuka mibi nk'uko bita uburwayi. Umuntu utari uwo muri ubu bwoko yabona bitangaje kubona umusaza ungana uku anywa ikiyobyabwenge gikaze kurusha urumogi, ariko kuba Pierrot, kuba Bolivar ashobora gukiza indwara kubera ko yanyoye ibiyobyabwenge ni ingingo ikomeye yo kumwubaha. Umusore wifuza kuzaba nka Bolivar, ni ukuvuga kuzaba shaman, bimusaba imyaka myinshi y'imyitozo, amara igihe kinini akora ibimubabaza umubiri nko kurishwa intozi nyinshi kandi nini. Bavuga ko ushoboye kwihanganira ibi bigeragezo kuva mu bugimbi kugeza ubaye umuntu mukuru, ubwo ufite ubushobozi bwo kwakira ingufu zishingiye ku myemerere. Mu muco w'amoko y'abantu baba muri Amazoni, iyo umuntu agize ubushobozi bwo kunywa yopo cyangwa se ikindi kiyobyabwenge cyitwa ayahuasca, ubwo uwo muntu aba yabaye mukuru, kuko kuva ari umwana aba yarumvise bavuga uburyo bigendekera umuntu wafashe ibiyobyabwenge. Isa naho buri wese mu bapiyaroa aba yiteguye ko igihe kizagera akanywa yopo cyangwa se ayahuasca. Kuba ibi buri wese aba yarabyumvise kuva akiri umwana kandi bakaba batarigeze bamubwira ko ari bibi, bituma igihe abinywereye atagira ibyitwa bad trip. Bad trip ni kuriya gusinda ibiyobyabwenge nyine uwabinyoye akamera nk'utari muzima. Unyoye n'ibi biyobyabwenge muri ubu bwoko ntabwo bimusaza ngo amere nk'uko rumwe mu rubyiruko muri iyi minsi rumera iyo banyoye nk'urugero LSD cyangwa se ibindi biyobyabwenge. Aba bantu bose bafite imyemerere bategeka kunywa ibiyobyabwenge nk'urumogi, yopo cyangwa se ayahuasca, bo ntabwo babyita ibiyobyabwenge. Mu muco w'abasadu muri Nepal no mu Buhinde ndetse n'abapiyaroa muri Venezuela bafata inzoga nk'ikizira. Kuri bo inzoga nibyo biyobyabwenge, mu gihe kuri twebwe ari ikinyobwa gisanzwe gusa gisaba kunyobwa mu rugero. Iyi ngingo nisobanura neza uburyo ibyemewe kuri twe ari ibiyobyabwenge ku bandi, ibiyobyabwenge kuri twe bo bakabifata nk'ibinyobwa bitagatifu. Toutes les drogues ne sont pas tabous. Ibiyobyabwenge byose ntabwo ari ikizira mu muryango mugari w'abantu, kuko hari ibiyobyabwenge dukoresha buri munsi, nk'urugero inzoga. Twebwe icyo dukora ni ugutoranya tukavuga ko urumogi ari ikiyobyabwenge, ariko inzoga ntibe ikiyobyabwenge. Ni Dr. Peter Singer, ni umushakashatsi muri kaminuza ya Princeton muri New Jersey. We anakomeza avuga ko Hinduisme atari ryo dini rifata urumogi nk'ikintu gitagatifu ryonyine. Avuga ko kuba Rastafari umwotsi ari ikintu gitagatifu gikesha umubiri na roho. Avuga ko hari abemeza ko ibyatsi bivugwa muri Bibiliya ari urumogi. Ni muri Zaburi y'104 ku murongo wa 14. Yamejeje ibyatsi bigenewe amatungo ndetse imeza ibimera bigenewe abantu. Dr. Peter kandi avuga ko abarastafari b'ukuri kimwe n'abahindu nabo bafata inzoga nk'ikizira. Dr. Peter avuga ko kwita ikintu ikiyobyabwenge ahanini bishingira ku muco w'abantu runaka, biterwa n'ibyo abantu batojwe kumva ko ari byo byiza. Niyo mpamvu ibyaha byose bidahurirwaho n'abantu bose, ndetse bikagera naho hari bifatwa nk'ibyaha n'abantu benshi mu isi bigafatwa nk'ibikorwa byiza ku bandi bantu runaka. Nubwo hari ibiyobyabwenge birimo cannabis cyangwa se urumogi bifatwa nk'aho ari bitagatifu ku myemerere imwe n'imwe, ariko abafite iyi myemerere nabo ubwabo bemera ko mwene ibiyobyabwenge cyangwa se ibiribwa ndetse n'ibinyobwa bigira zimwe mu ngaruka zitoroshye ku mubiri w'abifashe. Imwe muri izo ngaruka inasa n'ihatse izindi ni ukubatangira kubinywa ku buryo bimugora kubaho neza atabinyoye. Ibintu byose byinjira mu mubiri w'umuntu bifite ubushobozi bwo kuwigarurira cyangwa se kumubata biba bihuriye ku kintu kimwe cy'ingenzi: gutuma ubwonko buvubura umusemburo wa dopamine. Dopamine twigeze kuyivugaho, ni umusemburo wakwita uw'akamenyero uvuburwa n'ubwonko bw'umuntu, ukaba mwinshi cyangwa se muke bitewe n'igikorwa umuntu akoze. Dopamine ifite imimaro igera ku 9, ariko uw'ingenzi ni ibyishimo byo kuba wakoze ikintu runaka, pleasurable reward. Iyo ubashije gukora ikintu wifuzaga cyane maze ukagira akanyamuneza, uwo musemburo uhita uvubuka mu bwonko. Aha rero ni naho uyu musemburo ukura akazi ko kuba umusemburo w'akamenyero, cyangwa se umusemburo utuma umuntu yizirika ku kintu runaka, kuko twese iyo dukoze ikintu kikadushimisha twifuza kongera. Iyo wongeye rero nibwo akamenyero kaba gatangiye. Dopamine ni ituma ibiyobyabwenge biryoha ku babinywa, kuko umuntu usinze akumva amerewe neza biba bitewe na dopamine yavubutse, noneho kwakumera neza akumva arashaka ko n'ejo byongera.
ibi birumvikanisha neza aho urumogi ku batu warunyoye biva. Urunyoyeho uyu munsi bazagupima amaraso mu byumweru 3 bagasanga ruracyakurimo. Kwigarurirwa n'ibiyobyabwenge by'umwihariko urumogi bishobora gutuma umuntu agirana imibanire mibi n'abantu cyangwa se ntibanabane burundu, cyane cyane nko muri Nepal iyo urumogi banywa ari urwitwa indica cyangwa se sativa. Dr. Anna Watson muramwibuka ni impuguke mu bumenyi gakondo ndetse n'imikoreshereze y'ibimera ku mpamvu zigiye zitandukanye. Le cannabis indica a tendance à Indica itera ibitotsi byinshi wayinyoye. Buri gihe ahora ashaka kuryama cyangwa yaba yaryamye ntashobore kubyuka. Hari n'ubundi bwoko bwa indica bwitwa wheelchair cyangwa se intebe y'amapine. Nawe urabyumva iyo urunyoye kuba wumva umeze. wheelchair, fauteuil roulant en anglais. Ça vous donne une idée de l'état dans lequel elle peut vous mettre. Nyine uba wumva usa n'urimo kwizengurutsa kuri iriya ntebe yo mu biro. Mu muco w'aba Hindu abasadu baba bariyeguriye Shiva bakitandukanya n'ibindi byose by'isi bakabaho batumagura urumogi, bafatwa nk'abatagatifu ku bafite imyemerere yabo. Usibye mwene iyi mibereho banafite inshingano zo gukiza ibyaha abandi baturage bose. Usibye ko mu muryango wacu aho umuntu atungwa n'akazi aba bafatwa nk'abanebwe banywa ibiyobyabwenge batagira akazi na kamwe bakora. Gusa kuri bo iyi si tubamo y'akazi niyo baba bashaka guhunga. Umva uko umwe muri babivuga. Iyi si ni isoko y'agahinda aho kuba isoko y'ibyishimo. Iby'iyi si itanga ni uburakari n'umujinya gusa. Ibyiza ni ukujya kure y'ibyo byose. Twe nubwo tuyibamo ariko tubaho mu buryo butandukanye n'ubwo yitanga. Ushobora kuzaganira n'umuntu unywa ibiyobyabwenge nawe akakubwira amagambo ajya gusa n'aya ngaya. Impamvu z'amagambo nk'aya ni uko umunywi w'urumogi ikintu cya mbere aba ashaka ni ukumva amerewe neza, sensation positive. Twese tuzi neza ko gutekereza ibintu bikomeye bivuna. Ubusanzwe nta mbaraga bidusaba mu gutekereza kuko ni ibintu byikora, ariko iyo umuntu akubwiye ngo uze gutekereza kuri iyi ngingo aba aguhaye akazi kandi kavunanye. Rero niba mu rumogi harimo icyitwa THC cyangwa se tetrahydrocannabinol twigeze kuvugaho ijya mu bwonko igahura n'undi musemburo ubwonko bukora nawe umeze nk'ikiyobyabwenge ariwo endocannabinoide, birumvikana ko uku guhura kw'ibiyobyabwenge byombi bihita bica intege bimwe mu bice by'ubwonko bifite icyo bishinzwe, maze ibi bigatera icyitwa euphorie. Euphorie ni umunezero udafite icyo ushingiyeho gusa umuntu akumva aratuje kandi aranezerewe cyane afite akanyamuneza. Nibyo biba ku muntu utangiye gusinda. Iyi euphorie kandi ni nayo ikoze ibyumviro bitandukanye mu mubiri, nko kumva umuntu ashaka kumva umuziki cyangwa se akumva arashaka kurya. Ariko ibyumviro nk'icyumva ububabare byo biba byacitse intege. Bisa naho THC igera mu bwonko igashaka kugenzura byose bihabera ku buryo bimwe mu bice by'ubwonko bifite icyo bishinzwe biba byatakaje akazi kabyo. Hari abashakashatsi bize cyane ku bwonko bw'inyamaswa, cyane cyane igihe habayeho kubangamirwa kw'imikorere y'ubwonko, ni ukuvuga ryatumanaho rimeze nk'amashanyarazi by'umwihariko mu cyitwa hippocampe, maze babona uburyo iribangamirwa rya influx nerveux cyangwa se gukorana k'utunyangingo tw'ubwonko bigira ingaruka ku byitwa memorisation à court terme cyangwa se gufata ibintu mu mutwe mu gihe gito, cyane cyane igihe usabwe gufata ibyo bintu mu mutwe. Ibi rero ni nabyo basanze biba ku bwonko bw'umuntu wafashe ibiyobyabwenge. Niba inka ushobora kuyikubitira cyangwa kuyitwikira ikintu maze mu munota umwe igahita yibagirwa ko ari cyo wayikubitiye ikagisubira, ni nako biba byoroshye ku muntu wanyoye urumogi kwibagirwa ibyo mwavuganaga mu kanya kashize. Ikindi cyangizwa n'urumogi mu bwonko ni ibyitwa attention cyangwa se kwita ku bintu. Ushobora kuzabona umuntu wanyoye ibiyobyabwenge byinshi asa n'utagira ikimuhangayikisha, ahubwo agahorana ibitekerezo by'uko ibintu byose byoroshye kandi ejo ari heza cyane. Biterwa n'uko mu bwonko bwe haba harabaye icyo bita alteration des facultés cognitives, kwangirika kw'igice cy'ubwonko kigenga ibintu byose bisaba ubwenge kugira ngo bishoboke. Ibi ni nko kwiga, gushyira mu gaciro, kuvuga ururimi mu buryo bukwiye, gufata imyanzuro no kwitondera ibintu. Nawe urabyumva umuntu ufite igice kigenga ibi ngibi cyangiritse uko yaba ateye. Hari urubuga rwa interinete wa3.stopcannabis.ch ushobora gusomaho ibi byose mu buryo burambuye.
ingaruka zose z'ibiyobyabwenge zirasa n'izidahagije kugira ngo abantu bareke kubinywa, kuko nk'urubuga rwa internet rwitwa Planetoscope rukora ubushakashatsi ku ngingo zitandukanye ruvuga ko mu isi buri segonda haba hanyowe ibiro 2 by'urumogi. Nibura buri mwaka mu isi hapfa abantu 200,000 bishwe n'ibiyobyabwenge bitandukanye. Itabi n'inzoga byonyine bishobora kwica abarenga 6,000,000 mu mwaka. Mu biyobyabwenge birwanywa, urumogi ruracyari urwa mbere runyobwa na benshi mu isi. Intego nyamukuru yo gufata ibiyobyabwenge ntabwo ari uguhaga, ahubwo ni ugushaka ibyishimo. Birasa naho isi ubwayo idatanga umunezero uhagije ku buryo hari abantu basa n'abiteguye byose kugira ngo babone ibyishimo. Duterwa ibyishimo byinshi no kuba mwumva Isango Star. Nitwa Ismail Mwanafunzi, nshyigikiye amahitamo mwakoze yo kumva iki kiganiro no kumva Isango Star muri rusange. Ndashimira cyane Airtel. Airtel kuko u Rwanda